supermanager avuga igifaransa sibyo ukamucunga kuva n'ahantu hamugora ariko ikintu gitangaza kuko njya mukurikira akunda gukosora nk'ahantu akotoye umuntu uzi igifaransa agakosora ahantu akotoye burya wazi igifaransa maza supermanager ukura he imbaraga zivuga ko wowe ubwawe uzakora concert ukuzwa stade mu gihe n'abandi bose nka stade nini yuzuye uba wumva babishidikanyaho kuba yayizuza akayigondera no mu gihe n'ababambonye buzuza BK Arena babigira igitangaza kandi BK Arena ari kimwe cya kane urumva oya muri amasaha 48 atambutse niba no bidakomeza M23 ushobora ko bikomeye n'igisirikare cy'Rwanda mu kirere cya Kongo Air Force yaba yarabazonze zaba amasisi zabe hose namakuru wa evidama ushobora kugucekinga ngo urebe niba harimo credibility runaka ariko drone zirimo gukora ibintu bibi cyane sasa hano reka tuzamure volume gutya rero bamwe barigamba kuraswa kandi bari muri ceasefire reka kano ntakibagirwa M23 M23 iri gutsindwa ku kintu kimwe ibibiri icyambere ngo ko muri mu biganiro mwebwe subutu kuko ntiyabuze page article cyangwa ivuga ngo ntihagire umuntu wongera ibirindiro kubyo afite icyo kikayitsinda ko biranditse kandi babisinyiye ntabwo leta ya Kinshasa gihe ihanganye na M23 yigeze yikura kuri Kibumba ku bitero bya kiriya kibaya abantu twakurikiranye turi benshi abari Kanyamahoro nigeze bayikura ku mabere y'inkumi cyangwa n'ahandi hose ku dusozi n'udukibino nk'ibyo ngibyo za Rugari hari inyuma ya kiriya kirunga M23 ifite ikintu heretse leta ya Kinshasa ko ahari ishinze defense kuko defense guhinduka umusozi kubundi birashoboka hako ntago uri witwara ahantu ngo bikune nangungu bayitwaye amasaha 20 bamaze kwibakuramo leta yagombye gutanga imfungwa 700 urumva yego ku basirikare bayo ba leta 100 M23 kabiri yitanga bake leta ikabaha benshi none M23 yagize bingwa yagize nk'ariyo leta ihinda yabukuru leta iyi imfungwa ntazibonye itabonye zayo M23 yaje kwisanga muri buryo gutu mu ntambara ya tactique irakora ariko iriya tactique mu ntambara ikora mu buryo bubiri ndumva rwo twabiganiraga ejo na wundi iriya tactique ikora mu buryo bwo kuvuga ngo bari abantu muri FARDC bafite amakuru eventually y'ibitero Makenga amaze iminsi avuga ngo yabwiye abakada bari pass out ngo kadaship itazabira Kisangane Kindu na Karemi ziriya triple K ntuze yavuze Makenga ntago general umugabo w'ingabo avuga ijambo ngo abandi barifate minenekwe none hori kuri kibiraro M23 irimo kubaka ubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje kampanye y'intambara butera bukora ibitero byiteguye kandi bidakurikiraniwe bwifashishije indege z'intambara drone mu bice by'abantu bahurira benshi byibasiye by'umwihariko tuzi twa Nyarushyamba Masisi Kashebere Warikare n'utundi turere duturanye ibyo bitero by'ironda ruhu byabaye kwa kabiri tariki 21 ukwakira no kuwa gatatu tariki 22 ukwakira 2025 kandi bigaragara ko ari kwivanga mu masezerano y'ihagarikwa ry'intambara M23 afite imbaraga division hafi 3 zimaze imisi zipasinze ko batabuza abasirikare ko biyeretse isi yose urumva yego byabaje kwisanga gute basangira n'abantu badakoramo ugurutsa drone ngupanishinga punishment baho iyo umuntu murwana akunanije uramupanishinga sibyo yego kuki batagira special bafite abakomando baretse gupasinga 2000 magarangaye operation komando za M23 ziherereye cyangwa se baradufera wagira special unit y'abantu division ya special unit sibyo ntuko sore FARDC bari abinwara umugi izi modoka zuzuye imihanda haba miyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubo hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzuzi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wana batuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzuzi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788323266 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wana basanga inyarugenge mu nyubako ya Jeff Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars. Bakunzi bacu turabasuje umerereye mu mpande zose z'isi mwebwe mukunda ibiganiro tubagezaho umunsi ku wundi turabashimiye cyane ndetse namwe muduha ibitekerezo umunsi ku wundi ndi kumwe na Mashari n'umuntu wacu n'umuntu wanyu ndetse nzi neza ko benshi mukunda ibitekerezo bye n'abatabikunda iyo mwabirebye buryo mama bikunda Masha Karame ngwaye ikaze bwana David urakoze cyane mama Sandrine yego meze neza se shameze neza kabisa
bintu n'ubutamu n'ubutamu ese ko mutagikora nkanakikubona nanuze nande na super manager ko mujya muryoshya show super manager tuzarenda kuzongera gukora showbiz kuko nanone abantu bakurikirana ibiturika ntago bajya bakurikirana showbiz ni experience mfite nabonye ko nabigerageje ariko wapi mugana rero y'uvuga ati banza bakunda intambara ntago bihura nyine uzamunsohoreza ni mucuti wanjye Patrick no mutaramu kabisa buriya no mutaramu super manager no umwana mwiza ntari birye ntaryo nta na rimwe buriya ubuze nka super manager ko wapi nawe uri umuti w'amenyo kabisa ubona ari kuru nyine kandi buriya super manager agira ikintu yisangije agenza abantu babiri nubwo nta gitangaza kubamenya muri ubwo buryo yego umuntu ukubwira ko yafatiye wenda education runaka ubu burezi twese tuheraho ngira ngo nibyo kandi muri Tanzania hanyuma nyuma akaza kuvuga igifaransa burya biba bigoranye cyane undi nawe twakuranye avura amenyo afite n'izina rikomeye mu buvuzi bw'amenyo mu Rwanda twanakoranaga akazi mu biturika hanyuma nyuma nza kumva yabaye no muri CHK muri clinique gahari nza tuza gura asigara mu francophone yego kandi je muza ari umuswahilofone cyane mu mizi famille abantu bagarutse mu gihugu batashye mu gihugu bavuye Tanzania yego iyo umuntu rero akuze cyangwa ukamubona ari foro mu rurimi atakuriyemo cyangwa se rutamworoheye yego buryo y'umutinya ntabwo ururimi ari ikintu gihambaye ariko kandi ururimi si ikintu cyoroshye kwisa super manager avuga igifaransa sibyo ukamucunga kuva ari n'ahantu hamugora ariko ikintu gitangaza kuko njya mukurikira akunda gukosora nk'ahantu akotoye umuntu uzi igifaransa agakosora ahantu akotoye burya bazi igifaransa kuko burya igifaransa wakwisanga ikiri feminine kigize masikire ikiri masikire gikize iki ariko iyo ugarutse ugahita ugikosora niyo reflex yo kugikosora super manager igifaransa kandi ni ikintu kitoroshye kuba waba tuvuga uti noroherwa n'iki bintu nk'ibyo sinzi gusa nabereza mu mashuri y'abafaransa nabyo kandi byaba bigoye aho yize hose sinjya amenya ngo yigihe igifaransa nzahamubaza yego ariko ukuyemo n'ibiganiro byo no kubashyushya mu mbuga nkoranyambaga bazakubwira ko kugira ngo wihambire ku gifaransa wenda aramutse yaranakiza akuze ni ikintu gikomeye kugeza abantu babiciyemo umugani ngo discipline n'igifaransa ni ikintu utakwiga uri mukuru ariko super manager numva arabishoboye yego super manager akaze rero ikintu uzamumbwirira nanone kuko akurikirana bino biganiro yego niduhura nzamaza super manager ukura he imbaraga zivuga ko wowe ubwawe uzakora concert ukuzura stade mu gihe n'abandi bose nka stade nini yuzuye yego uba wumva babishidikanyaho kuba yayizuza akayigondera no mu gihe n'ababambonye buzuza BK Arena babigira igitangaza kandi BK Arena ari kimwe cya kane urumva yego cya stade Amahoro urimo kumva wujuje arena tumukomera amashyi ariko ni kimwe cya kane cya stade Amahoro kandi ngira ngo iyo super manager avuga ntago ari BK yego ni stade nini urumva kuba ushobora kugira gutekereza cyane ku buryo wakora ibirenze yabambonye kane yego tutanakubona mu muziki umunsi ku wundi ibyo nabyo birimo gutekereza kuri advanced urumva nk'ubu wicaye aha ngaha yego ujya ubona abamama kubavuga amazina n'abasitari ntacyo bitwa mama Scovia ukuntu baba baratangiye ku mihanda bagashinga amateleviziyo sibyo ufashe step nyinshi ziri hagati ya channel isanzwe nk'uku na chaîne ya televiziyo nyine yo kuntuze broadcasting yego urumva harimo ama escalier menshi abantu nk'abo ngabo rero ushobora kubona atekereza kuva hariya akazagera hano ni bakeya yego muri societe yacu bishoboka kuba tutazi kuko na statistique je nabiko cyangwa ubushakashatsi tutazi abantu batsigingizwa no gufinkiga big ngo babone ko binashoboka so inzozi za super manager rero sinzingaza zuzo ryari ariko kubitekereza ni ikintu gikomeye cyane kuba waba uri umunasi ukabaho wumva uzashinga clinique urumva yawe cyangwa se nyine muri ubwo buryo kuba warangiza ibutare muri communication n'itangazamakuru na art ukumva ko mpaka uzaruhuka ushinze igitangazamakuru cyawe amfite kumenya kugira ubumenyi no kuba entrepreneur ni ibintu bitandukanye yego iyo ubigize byombi rero
ukagira ubumenyi ko nzaririmba ariko nzanuzuza stade urumva it's a big business urumva nzakora iki nkagira gute en fait tujye dushimira abantu ubona ba thinking big yego dufite umubare utari muto w'abantu batekereza basigizwe no kudatekereza kure bene abo bantu badatekereza ahantu hejuru ntiyakwegera banki ngasaba credit yego abazi ko credit egari cyamunara no gufungwa kandi nyamara credit ikoreshejwe neza ifite business plan nziza egari gukira no kuyishyura ugafata nini nigeze kumva muzehe Denis Nyirango Karera avuga kuntu yubatse nyine iriya Kigali Heyiti n'ukuntu yagiye atera imbere akaba mu business man ukomeye iyo ukurikiranye icyo kiganiro urumirwa kuntu yahereye kuri credit urumva Nyirango ya miliyoni 840 abantu babona nyine ngo katazanazishyura angaza kuzikuba yongera kubizida aravuga turi mu miliyoni n'amabiliyoni kugeza ubwo abantu bubaka inzu nk'iriya Kigali Heyiti mu mazu akomeye muri Kigali arenze no mu bwiza azagira ikinyamakuru cyo muri showbiz kidukorera amafoto y'amazu meza muri Kigali apiganwe Kigali Heyiti ntabwo yaza mu mazu angahe ntiyabura mu mazu nkane cyangwa 3 ya mbere meza muri Kigali mbivugiye iki rero gutekereza n'ibya twese gutekereza n'ibya twese ariko wibaze kugeza ubwo gutekereza thinking big abantu bijya kwipasa muremure no kwita mu ntambwe 18 kandi ntushobora gukira icyo kwita ubukire nyine utagiye utekereza gutyo kuko yabakiriye muganira bakubwira ko bemera n'ama risk yego sibyo ariko risk mu byo bita business plan hama icyo bita contrainte hari ikiciro kibishobora kukubaho udateganya nka challenges iyo ukora business plan nazo uziteganyiriza uko wahangana nazo mpinze imvura ntigwe ukajya muri assurance urumva mpinze bivika bitwara ibintu nk'ibyo ngibyo kuko ntabwo uzagenga ikiro kizakora so ba super manager rero aba entrepreneur abo mama nakubwiraga niki ntabwo ari abantu babasanzwe no kuri abantu bitekerezeho mu mafaranga bafite ibaze gufata ibifaranga ukabibika sandire ngo bikoze compte block ntuyashyire no ku isoko ry'imigabane kandi uziko ku isoko ry'imigabane ugura imigabane yo utazahomba ahubwo uzagenda wungukira mu migabane isoko ry'imigabane abantu bafite compte block abandi bafite mu bimare abandi bafite hose sibyo kubera gutinya risk no gufinkinga big kugira ngo bavaho bari bafata ni nyashyize kuri uyu mushinga ugashya icyo gihe umuntu umeze gutya ugashya bigashya super manager uzamunsuhurize aba bamuze Deni we n'umuntu ukomeye sinzi hako ntacyo bitwaye n'umunyarwanda kumusuhuza abantu b'abashoramari badatinya gushora imari urumva bafatira n'igihugu babaye benshi byaba byiza yes reka twinjire mu makuru ndabona kuri uyu munsi hari n'amakuru menshi ati byihutirwa ati indege z'ingabo za FARDC zirakomeza ngo umurimo wo kuzana ngamakuru meza ati ati ni indege basoje ngo kurasa ku myanya urumva ndabwo kwabivuze ngo yabagizi ba nabi ngo bari inyarushyamba muri parenthèse ashyamo Masisi ngo no na Kashebere ego merci ni Kashebere muri Walikari yego hibaza izi ndege bari gusa n'abagaragaza ko barashe izi ndege z'aba 23 kuko ni iki gusa bivuga niko text ibisobanura biterwa na angle ariko nanone nkibaza niba bavuze ngo ku myanya y'abagizi ba nabi kuko urabizi ko ni adversaire nkuko za FARDC abazalendo adversaire waba bagabo oya muri amasaha 48 atambutse niba no bidakomeza M23 ushobora arashwe bikomeye n'igisirikare kirwana mu kirere cya Kongo Air Force yaba yarabazonze zaba Masisi zabe hose na makuru wa evidama ushobora kugucekinga ngo rebe niba harimo credibility runaka ariko drone zirimo gukora ibintu bibi cyane cyangwa se bashyiramo n'ibikabyo ariko intambara cyangwa se violation ya self ihari ya ceasefire ihari irahari cyane ku ndege z'igisirikare kirwanira mu kirere cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi ntabwo ari inkuru nshya bimaze igihe Zanzibar urabizi za Karembe za Mpeti n'ahandi hose urabona ko indege zirimo gukora amabara kabisa noneho rero no muri Kongo banakabya iyo berekanye n'amadega n'iki nibyo zisenya ibyo biraro barimo kwerekana amafoto y'imodoka rutamenya niba ari byo zatwiswe za M23 ushobora no gusanga n'amafoto d'illustration ya kera barimo kwifashisha ariko ntandi urivuga ivugira ubusa no kuba hari uruhande rwigamba ku Rwanda rumaze icyumweru cyangwa 2-3 gutyo basinye bashyizeho uburyo bwo kuvefayinga ntuze iyo ceasefire en fait ntabwo ari ubutwari urumva kwigamba uruhande rwose rwakwigamba
guca kurenga kubyo abantu bumvikanye ntago ari ubuseri ni ikibazo. Ariko wabonye amagambo Lawrence Kanyuka ariko ushaka kutarabona 2 hours ago. Ntago ndabibona ibyo nabonye nibyo yanditse ngira ngo ejo uyu munsi akakanya tuvugana hashize amasaha 2 birajyanye n'ibyo by'indege. Yego yanditse ngo le régime de Kinshasa poursuit sa campagne belliciste en procédant à des bombardements délibérés et aveugles à l'aide de drones de combat sur les zones densément peuplées des localités de Nyarushyamba ashyiramo Masisi yego Kashebele muri parenthèse ashyiramo Walikare. Urumva aho ngaha rero yashaka kugaragaza iki mu magambo make Lawrence Kanyuka yagaragazaga yuko drone bakoresheje drone yazindutse nanone irasa ndetse mu gace gatuwe kari yego no gukonfirma ibyo bibazaga mu kanya yego ko nyine nibo barimo kuraswa wa M23 urumva sasa hano reka tuzamure volume gutya rero bamwe barigamba kuraswa kandi bari muri ceasefire reka kano ntakibagirwa M23 iri mu kibazo gikomeye cyane kubera ko M23 iri duha muri Qatar sibyo duha muri Qatar yahagiye ureba ibikuye no mu mbaraga yuko yigaragaje muri Goma na Bukavu gukomeza cyangwa se byari binakwiye ariko sintekereza ko ari kuhajya ibikiri za Kiwanja ibyagiye hariya. Noneho M23 kuba yaragiye mu biganiro kiriya kintu kigihaye itebo cyo muri Qatar alede ya Qatar na Amerika n'u Rwanda ubona ko ruri muri izo affaire vidama na Kongo kemera kuyitabayo ubona ko n'ukuntu yavuye Walikare igasubiza inyuma ariko nta defense nimwe ingabo za leta subiye inyuma en fait M23 iri gutsindwa ku kintu kimwe ibibiri. Icyambere ngo ko muri mu biganiro mwebwe subutu kuko ntiyabuze page article cyangwa ivuga ngo ntihagire umuntu wongera ibirindiro kubyo afite icyo kikayitsinda ko biranditse kandi babisinyiye. Yego ikindi cya kabiri igomba kugarida iyo fidelite yayo kuko nishaka ibure byose nk'inyeshyamba kuko ntago ifite byinshi nka leta hakisigirane credibility yo kikivuze igihagararaho kandi ikacyemera kuko mu ntambara buryo bwo kurwana offensive ndatera leta nyikubite nyambura ifite na defensive ndarinda aho mfite n'abahari vidama havemo ibyangirika nuko rwo wagabe igitero aho uzagera n'ubu uzaharinda kandi n'uzakigaba ibyo ibyangirika bikomeza. En fait M23 yarwana igimbere itarwana igimbere n'ubundi ibyangirika bikomeza kuba nyine ibyangirika kuko n'ubundi wakora defensive yagaragaje ko ifite n'ubuhanga buhanitse mu kurwana yirwana kandi kamara igihe kirekire cyane. Ntabwo leta ya Kinshasa gihe yihanganye na M23 yigeze yikura kuri Kibumba ku bitero bya kiriya kibaye abantu twakurikiranye turi benshi abari Kanyamahoro nigeze bayikura ku mabere y'inkumi cyangwa n'ahandi hose ku dusozi n'udukibino nk'ibyo ngibyo za Rugari hari inyuma ya kiriya kirunga. M23 ifite ikintu heretse leta ya Kinshasa ko ahari ishinze defense kuko defense guhinduka umusozi kubundi birashoboka ariko ntago uri witwara ahantu ngo bikure nangungu bayitwaye amasaha 20 bamaze kwibakuramo sibyo. Noneho ni ibitero bya leta ntibitwereka ngo tubakuye he tubajyanye hese tubambuye Masisi tubambuye hose tubakuye ngo bihindure ligne de demarcation yuko defense imeze ya M23 image yayo ntabwo leta narimo kubyerekana suko itabishaka ntibishoboye. Mu yandi magambo M23 irimo kurwanya intambara neza mu buryo buri defensive ariko ikabikora nabi mu buryo buri offensive. Yego kuko na nyina byari umuhungu ntirimo kwereka leta ko ibyo warengaho nayo yabirengaho kandi bigakunda kubera kugarida ya reputation yayo. Sizire barayibonye ko leta Kinshasa amanyanga akoze baraproduce bagakuba amashyi ariko sibyo bizaba kuri M23 ngaho mbwira M23 n'ubundi bifitegereza tuvuge par exemple ifite amagereza icunga nka Munsenza n'izindi harimo nk'abantu 1000 niba yagende kicama abantu 300 n'abasirikare bawe induru ntizivuge. Bagaragaza ko n'uyu munsi ndetse ibingibi babikomeje marsha kuko 2022 barimo kurwana ibyo bamaze iminsi barwana igeze kuri 3 kandi intambara mbi cyane mu guhitana n'abantu benshi ugiye kureba uko abantu babivuga. Iyo ni intambara yeruye ariko ni intambara yeruye abantu bose bari stagnant aho bari umwe ntajya imbere undi ntajya imbere sinzi niba na leta ari ubushobozi buke cyangwa ne kuko indege ntabwo zifata ibirindiro zisaba gusenya aho zirashe. M23 ntabwo irimo kugira gute ngo yigire imbere urumva so cyo nashaka kubwira ni kimwe rero ntabwo tuvuga amateka turavuga ibirimo ku bungu. M23 ishobora kurebeka avuga iti ibi bitero ni ibyo kugira ngo batugamburuze wenda nkuko baje Kibati ku birometero 100 uvuye Walikare centre dusubire Walikare centre tube tumeze nka yangurube isubira ku byo yagize urumva kandi none
abatuganiriza bazavivura ko ikosa twakoze, ariko leta ihatwambuye yo ntacyo bayivivuraho. hari basimetri hano, harimo ikintu kimeze nk'ikitari symmetric muri ibintu byo muri Qatar. Uze kunyibutsa nkubwira ukuntu Qatar igenya muri itari seriye, ariko itari seriye ibintu by'ubuhuza. Nusuzuma ijambo Urumva M23 rero igomba kurinda iyo reputation, tukore defensive, turinde aho dufite, ariko atazagira udushinja ngo nubwo bafashe Zanzibira bakigira imbere muri iki gihe cyose, ariko ntabwo ari ahantu hari danger cyane nk'umujyi wa Uvira, cyangwa uko wakwisubiza Walikale centre, cyangwa se kuko buriya muri politike gufata ahantu hubakiye ubutegetsi ibyo bita chefferie y'ahantu ni ikintu kiba gisobanuye ikindi. Kuko bakugira imbere bagafata Rubero centre, kuko ntabwo bari kure kuva Kitsumbiro ujya Rubero centre, ntabwo ari kure. Kuva hariya Kibati bongera kujya imbere kujya Walikale centre birashoboka. Uvira bayifata mu masaha atarenza niba bishatse, iriya mujyi bawufata rwose barawugose. So M23 iragwana n'icyo ngicyo, igomba kurwana n'icyo ngicyo. Gusa ikibazo M23 ikunze kugira, urabizi navanga nanjye nakivuze, ntabwo nibaze impamvu M23 igikora ibintu leta itabikoze kuva na kera ikaba yireze baje gutyo. Tuvuye Walikale centre, leta yavuye he? Ko bari berejera bose barwanaga. Nukubera ibirombe bya Alpha Mine byari bihari, gusa iri ku gitutu cy'abanyamerika n'abanyakanada, ntirebe biri mu nyungu zayo. Batanze imbohe 1400, none barimo kurira 700. Can you imagine? Ntago bibaho. Israeli irekura bayiha imfuga 20, ikarekura 1900. Kawaida ntago umunyantege nke yabivuze ko ari kuri imfungwa nyinshi. Leta yagombye gutanga imfungwa 700, urumva? Yego. Ku basirikare bayo ba leta 100. M23 ikaba yitanga bake, leta ikabaha benshi. None M23 yagize bingwa, yagize nk'ariyo leta, ihinda yabukuru leta, iyi imfungwa ntazibonye itabonye zayo. M23 yaje kwisanga muri buri buryo guto. Icyo ni kimwe nakubwira. Noneho kugira ngo umwanya wamugana uko babivugaga, icyo nashaka gusozerezaho. M23 irimo guhura na challenges zimwe na zimwe yiteye, urumva? Izindi ugasanga ni challenge bagomba guhandoringa n'ubwenge bwinshi, nko kugira ngo batabakururira mu ntambara ituma bagaragara nabi. Ibyo biri positive kuri M23, ariko ikintu cyo kugira ngo mvuye Walikale ntawe leta yavuye, sibyo? Ntanze ibi ntacyo nagize gute, ibi byose reka nkubwize ko ni nareba nabi bazagenda bayisoza muri ubu buryo, kandi ni bishoboka cyane. Niba yariyemeje kugisinya ibintu itagira ibyini geninga, ndavuga ihu imbere y'umuhuza. Nk'ubu reka tuvugishe ukuri, leta ya Qatar niyihe privilege uretse kubakira mu mujyi wa Qatar? M23 imaze kwipapura no kwikuraho ni ibihe? Cyeka ryatangazo ryanyuze kuri tennis, leta ikihamenyo ya rubanda, urumva? Ko noneho yemeye kuganira, which was good. Iki ndashaka gusozerezaho. None nawe akonsiga nkubwira ngo tuvuge tureba nasinze impamvu. Urumva? Nyine reka ndikubwire tureba nano. Intensification de combat ziri ku rwego FARDC irimo gukora uyu munsi, kongera ibitero by'intambara. Ukuyemo kimaze kuvuga mu kanya gushaka gushikosa muri M23 ngo bakoresha penalty. Ubundi ni intensification, ni imirwanire, ibyo bita mu cyongereza covering fire. Mu ntambara ya tactique irakora. Ariko iriya tactique mu ntambara ikora mu buryo bubiri. Ndumva rwo twabiganiraga ejo na wundi. Iriya tactique ikora mu buryo bwo kuvuga ngo ndi muri position de force. Iyo uri muri position y'imbaraga, uri umurwanya nka FARDC nabo bafatikanije. Covering fire kugira ngo babyumve neza, na imirwanire yongereye imbaraga, irimo imbunda ukoresha ibikoresho byose, ugira ngo ugire ngo ushyireho umutaka wabawe barimo kugira gute gusatira umwanzi. Dufata urugero, uri ku musozi ho hakurya, ku musozi ho hakuno, kandi urashaka ko abasirikare bawe bajya gufata umusozi hakurya yawe. Icyo gihe ikintu ukora, ushobora kohereza indege zikomeye, ukohereza azitirari zikomeye, zikarasa uwo musozi zikawutwika, nta nasibura ufite, nta target ufite, kugira ngo abahari bateshe umutwe, urumva? Babandi babaciye ku butaka baze kubageraho basanze bagize gute, bacanganyukiwe. Urumva uri muri position de force, offensive, uri mugabe bitero. Covering fire yo ngiyo irashoboka. Mu gihe cy'imbunda zikomeye, abantu babahanga mu by'intambara bazi ko ahari abandi baciye ruhinga inyuma kugira ngo basange mwataye umutwe babarase neza batagize. Iyo siyo nkeka FARDC. Iyo nshaka gukeka FARDC. Covering fire ya kabiri, nubwo hatabuze nyinshi kubaza military science no kundusha, niyo kurasana ubwoba kugira ngo wikure mu kimwaro, uhungisha ibikoresho nk'ibyo bari guhungishiriza mu Burundi, kugira ngo utwike wangiza imbunda udashobora kuri butware ku bitugu usiga uzirashuwo mu Rwanda. Ikimenyetso gifitiye cyo FARDC ntambara irimo muri iyi minsi ari amakuru ifite kuri M23, yuko M23 ishobora kuba iri mirota ishaka kwa advancinga, nkaba mbona ari kwikura mu isoni, kurangiza imbunda bafite, gutwika kugira gute ibintu nk'ibyo. Ikimenyetso bifitiye ni kimwe nta n'ikindi mfite, nuko barasa basenya ibiraro. Ubusanzwe umurwanyi uri muri position y'imbaraga ntabwo asenya naho yanyuze ibitero na burende za advancinga.
ni gute FARDC izo ndege zirasibira M23 irimo gusana en fait ufashe iyo Kese Stade gusa ugafata M23 yubaka ibiraro sibyo leta ikaza bisenya ari umuntu w'umurwanyi leta yabe ibi profita ibiraro M23 irimo kubaka ngo izabinyureho iza kwirukana ahantu yafashe nkuko M23 ushaka kuzabikoresha wenda ijya kwirukana leta ahantu iherereye so kuba M23 ikomeje kubaka ibiraro bireba Kisangane bireba Kintu urumva abasirikare bose ko bayibona baravuga ngo aba bantu bafite umugambi wo kuzanyuza Angeluru imashini byabo biremereye by'intambara urumva bifasha urujya n'uruza muri transport y'ingabo bo bayibonyemo kare igitero M23 irimo gutegura birabero bya Mpeti yubaka buri munsi bahitamo kubisenya nk'abantu batizeye ko bazaharamba nk'ijambo rimwe umuntu urwanya asenye ibikorwa remezo ahari intsinzwe narabibonye ngira ngo mu 94 bari abasirikare bo kwabyara Imana basenyera cya Rwabusura abantu barakizi hariya mu mayaga zangende hepfiriye urumva baratsinzwe bahita bagisenya abasirikare bacu baracyubaka urumva nzuje umufande bitaro hita amacumu umwenjeneri wubatse kiriya kiraro kandi arazwe Eugene hita amacumu turanitirano niyo mpamvu ntajya mwibagirwa imyaka 30 niba kiriho ariko aracyari umuntu mbwiye kakiriho n'abandi n'itsinda rye byensi ntago ibintu bikorwa n'umuntu ababikora nk'abantu benshi bose abo ngabo nabo yarashaje ariko n'umuri muzi ari mukuru n'ubundi mukuru nanjye barandashaje Eugene Ruheta amacumu ndibeshye se ntabwo nibeshye umuntu twakwitira amaze nkamwibagirwa urumva arazwi n'izina rizwi ntabwo ari ukuvuga ngo n'umuntu wagasashishwa rumuri so icyo mbivugiye ni iki rero bari abantu muri FARDC bafite amakuru eventually y'ibitero Makenga amaze iminsi avuga ngo yabwiye abakada bari pass out ngo kadashipitazi zabira Kisangane Kindu na Karemi zira triple K ntuze yavuze Makenga ntago general umugabo w'ingabo avuga ijambo ngo abandi barifate minenekwe none hori kuri kibiraro M23 irimo kubaka urumva leta irashaka yuko yagabanya imbaraga za M23 muri advance kwa advancing bajya muri izo triple K Makenga yavuze ikabigaragaza isenya ibyo biraro nibiki byose ibivuga by'indege bya Minembwe yararashe urumva en fait nicyo mbibonamo barabikorana ubwoba guhuzagurika ntabwo waba ushaka kuzarasa M23 ngo yambure iyo goma ngusenye ibiraro kuzanyuzaho Angeluru zawe yes reka ndasoreza nta kindi dibwongero ngiye gusoma amakuru yo kwa gatatu none Knowless Kanyuka atubutegetsi bwa Kinshasa bukomeje kampanyi y'intambara butera bukora ibitero byiteguye kandi bidakurikiraniwe bwifashishije indege z'intambara drone mu bice by'abantu bahurira benshi byibasiye by'umwihariko tuzi twa Nyarushyamba Masisi Kashebere Warikare n'utundi turere duturanye ibyo bitero by'ironda ruhu byabaye kwa kabiri tariki 21 ukwakira no kuwa gatatu tariki 22 ukwakira 2025 kandi bigaragara ko ari kwivanga mu masezerano y'ihagarikwa ry'intambara ibitero by'ironda ruhu n'ibikisandire ko nawo uzankorera amateka ibitero by'ironda ruhu n'ibiki niko bimeze ubwo se ba yewe senze reka ndebe iyo ntazakanyuka muri ibyo bikorwa by'agasuzuguro ubutegetsi bwa Kinshasa bwahonyoye mu buryo bweruye urugamba rwo gushaka amahoro rwabereye i Doha kandi bukagaragaza ko bwanze gukemura ayo makimbirane mu nzira z'amahoro nibwo bufite inshingano yuzuye kuri iyi escalation yego kubera ko bukurura umutekano muke kandi bukangiza imbaraga zishyirwa mu bikorwa bya gahunda yo kubaka amahoro IFCM 23 irasaba abayobozi b'akarere hamwe n'abafatanyabikorwa mpuzamahanga kuba bahamya bibi bikorwa icyo gihe mu maso ya buri wese ibona ko ifite uburenganzira bwo kwirwanaho no gukuraho icyago cyose ku mizi yacyo kugira ngo irinde abaturage batagera aho bahungira ngayo nguko jewe ubu nkaba nanikomereje ikomereze bano ntabana ariko hari ikintu waravuze cya Doha nyine bavuze ko Doha nayo uri kubonamo uruntu bare mu magambo ashabihorere bano bakanyuka ni batoya ntago bari babona inyeshyamba babazimiza bakazizimiza mu ntuze ahari banza bajya bibwira ko ari cyo barushize inyeshyamba zababanjirije kandi zagiye zizima simvuze ngo barazimye azisace urumva ariko kuba leta yakurira mu mibare rwose sibyo nk'ubu tuvugana iyo rege amabiliyoni y'amadolari Doha yenda gushora mu ntuze yenda gushora hariya muri Repubulika ya Demokarasi yako kuba kontra bagiye bagirana hari uwakubwira ko ku muntu utakwitayeho ngo yite kuri kibazo cyawe ufite mu mizi nkuko bano bantu mu 20 babivuga
Katari iri mu nyungu z'umukatari n'amafaranga izashora hariya sibyo abantu bazamenya wagwane ryari Katari nta kintu bitayeho urumva Katari nk'umukomisiyoneri wa leta kuko leta ifite byinshi itanga kurusha M23 Amerika nayo nuko nguko umugabo arigira kwibura gapfa nibandika amatangazo bakoze bandike bazahera amatangazo sibyo simvuze ko batagomba kwandika bien sûr ariko last time nakubwiye ngo bagomba General Makenga ndi nk'umujyanama we sibyo namubwira gusetinga ikintu ku buryo iryinyo rihora irindi urasa ku baturage urumva nanjye nk'ubomba ridashwanyaguza iby'iwawe nanjye uko byagenda kose bafite amakuru y'ubutasi hari ibiniro bya leta sibyo ubushize nakubwiye ngo intambara zose ntabwo ari kujya gufata uzima ikintu mvuze no nkosora hatagira umva ngo M23 ngo ikosa ryose yakora gitwa gufata hano conquête hano bisaba nyine ku ngoma hare kure mugire mute ikaba yitesheje bara buri kimwe cyose none se head zavuyeho ku isi kugaba ibitero nshuma ugakosora umuntu igomba gukora ishoboye zikavuga iti hano hari defense ingabo za FARDC urumva paraziza aho ziri nziza bagomba kuba ziri ko kazi ka buri munsi sibyo drone dutera dusibanganya position yanyu izindi dusibanganye nye ku buryo leta izamenye kavuga iti ubanza na Katari ikabimenya ntware cerebral aya matangazo bandika bakandikwa na leta sibyo tutexe MV discipline nyinshi y'uwo muhanganye mukiri ku rugamba nayo irangira ibaye ibintu bimeze nk'amafuti biraho ngaho gusa M23 ifite imbaraga division hafi 3 zimaze imisi zipasinze ko batabuza abasirikare ko biyeretse isi yose urumva byabaje kwisanga gute basangira n'abantu badakoramo ugurutsa drone ngupanishinga punishment baho iyo umuntu mu Rwanda akunanije uramupanishinga uri ku gitero cyo mu Ruhengeri muri liberation y'u Rwanda ndetse abantu bafashe Ruhengeri bigeze bayifata barigumana ntibayisoyemo bakisubira mu birunga red zabyumba zigeze gufatwa ntabwo tugereranye intambara ku yindi kuko buri ntambara igira ukundi rwanwa hako none ntabwo turimo kuvuga ku makuru si ibihangano byacu M23 si yazanye rebellion ku isi hari n'izindi zizaza nyuma yayo ku isi urumva nkuko zabaye n'ahandi niyo mpamvu ndimo gukoresha izindi jurisprudence z'ahandi z'intambara sibyo so abantu baje kwisanga gute umuntu abarasa ngo bari mu discipline zabakoraho our people our citizen alors niba vos toye barimo baraswaho ntibabone namwe mugenda ngo muzimye abandi ntabwo ari abapadiri abangaba ntabwo ari abafurere M23 ivuga mu mvugo nziza imeze nk'iri kuri alitari ariko imenye ko ari igisirikare ntabwo arimo gusoma misa ntabwo ari evanjiri yigisha sibyo kuki batagira special bafite abakomando baretse gupasinga 2700 ngahe operation komando za M23 ziherereye cyangwa se baradufera wagira special unit y'abantu division ya special unit sibyo nkuko sore FARDC bari binwara umugi by'abazarendo koko bigakomeza bikagushipota reka twikomereze oya ne barwara intambara zifatika urumva izi modoka zuzuye imihanda habamo iyawe ikibazo niye hize uzayigurira barakubesha abakubwira ko gutumiza imodoka bigoye nta gihe na kimwe gutumiza no kugura imodoka byoroshye nk'ubu hamwe na Gugaga Cars kompanyi yonyine wabaza imodoka y'inzozi zawe na spare parts zazo aha ntibigusaba kumena banki wanabatuma ku ruganda mu minsi mike cyane imodoka y'inzozi zawe ikakugeraho bahamagare cyangwa ubandikire kuri 0788 32 66 uranabandikira kuri mail yabo ni gugagacars@gmail.com wanabasanga i Nyarugenge mu nyubako ya GF Plaza floor ya 4 room ya 6 Gugaga Cars buy and ship your dream cars.